Matayo ibice ni 10 umurongo wa 29 turasoma imirongo mike rwose kugeza kuri 32 gusa. N'amagambo makeya ariko numvise afite imbaraga nyinshi. Haravuga ngo mbese ibishwi bibiri ntibabigura ikuta rimwe, ngo ariko nta na kimwe kigwa hasi ngo gipfe so atabizi. Ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabazwe yose, nuko ntimutinye kuko muruta ibishwi byinshi. Umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu, nanjye nzamuhamiriza imbere ya Data uri mu ijuru. Amen. N'amagambo makeya numvise Imana impata kubaganizaho uyu munsi. Igishwi, ako ni bande bazi igishwi? Babonetse bazi igishwi? Igishwi si inyoni se? Ni inyoni yitwa igishwi. Ariko ikigamijwe hano cyane so kumenya igishwi icyo ari cyo, aho ikigamijwe hano no kumenya ukuntu igishwi nacyo Imana ikizi, kandi kabizi ko kigura hano ngo nekuta rimwe. Mbese ntabwo gihenze, ntabwo ugifite ugitunze hari ugitunze ushaka kukigurisha ntabwo bamuha amafaranga menshi. Ni igishwi nyine kigura ikuta rimwe, ni igishwi. Ariko hano ijambo ry'Imana rikavuga ngo ariko nta na kimwe kigwa hasi ngo gipfe so atabizi. So iyo tuvuze so ngo ni Imana. Nuvuga ngo Imana izi n'igishwi. Imana ntabwo igishwi gipfa Imana itabyemeye. Kandi ntabwo gipfa Imana itabizi. Noneho hano hakomeye cyane numvise hakomeye ngomba kubabwiraho. Ahavuga ngo ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabazwe yose. Abadamu iyo tuvuze imisatsi, abadamu abakobwa nabo babyumva cyane. Imisatsi ariko n'abagabo twese ni hahandi no kwagira imisatsi uko yabingana kose. Icyo kizamini nta muntu n'umwe wagitsinda kuri iyi si. Nta muntu ushobora kubara imisatsi iri ku mutwe we cyangwa se ku mutwe wundi ngo abashe kumenya umubare wayo. Burya muzi ko niyo twisokoza hari imisatsi itakara hasi ntitunabimenye. Ntabwo tubyitaho, ariko burya iyo isokoza hari imisatsi itakara kuvaho igatakara byanze bikunze mikeya yenda, ariko iyo nayo ntuyimenya. Iri jambo ryanteye ubwoba. Ni ijambo numva buri wese ateze amatwi yakumva agaciro ke. Muri iyi si hari aho umuntu agera akumva asa nkaho yisuzuguye, cyangwa se ukibwira ko ubwo abantu yenda batakuha agaciro cyane nawe bigasa nkaho yenda ubyumva gutyo ukavuga uti koko nta gaciro mfite. Ariko ahangaha nahasomye numva ari ijambo rikomeye. N'imisatsi, mbese n'umusatsi umwe n'agasatsi kamwe kakuvuyeho kakagwa hasi usokoza, Imana ibona ko kaguye. Mu gihe utazi wowe niyo ufite ku mutwe wawe, mu gihe utanayitayeho ngo umenye umubare wayo kuko ntiwanawumenya, Imana yikurikiranira hafi n'imisatsi yacu. Igwa hasi Imana ikayimenya, Imana ikamenya akantu kose. Iri ni ijambo rikomeye, mutega amatwi mwumve icyo Imana ishaka kuvuga. Ngo ndetse n'imisatsi yanyu, imisatsi yo ku mitwe yanyu irabazwe yose, nuko ntimutinye kuko muruta ibishwi byinshi. Nuko ntimutinye. Iyo Yesu yigishaga, kandi nubone ko bemeze mu ijambo ry'Imana, haba hari intego igamijwe. Ngo nuko ntimutinye. Hari igihe ushobora kwibona mu bantu benshi cyane ukibwira ko utazwi. Ushobora kwibona mu rubyiruko ukibwira ko utazwi. Ushobora kwibona mu bagabo ukibwira ko utazwi n'abantu benshi. Ushobora kwibona mu badamu ukibwira ko utazwi. Ariko Imana yo ikuzi, mbese Imana
ikubona nk'aho uri wenyine kuri iyi si. Imana ikwitaho nk'aho nta wundi muntu uhari. Amen. Ari nayo mpamvu burya ngo niyo uza kuba uri umuntu umwe uri kuri iyi si, nabwo Yesu yari kuza akagupfira. Ntabwo Yesu yapfuye kubera ko abantu turi benshi. Yesu yapfuye akubona we ku giti cyawe, azi neza ko agupfiriye. Ari nayo mpamvu ugomba kumwizera nk'umukiza wawe bwite, kuko Yesu yapfuye ku bwawe. Noneho Imana ikavuga ngo nuko ntimutinye kuko muruta ibishwi byinshi. Nuvuga ngo nubwo ibishwi byaba byinshi, nabwo uruta ibishwi byinshi. Uruta ibintu utekereza byose biri kuri iyi si. Ngo n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabazwe. Ntabwo nzi muri iki gihe yenda ibyo utekereza biri mu mutima wawe, sinzi ikibazo ufite mu mutima wawe muri iki gihe, sinzi ibikugoye muri iyi minsi, sinzi aho ibitekerezo byawe biri kugana muri iyi minsi, sinzi ibiguhangayikishije muri iyi minsi, sinzi ibintu utekereza ukumva nta gisubizo ufite, sinzi aho ugira wibaza ukavuga uti ibintu ubuzima bwanjye ibibazo nzabikemura gute. Imana hanga irashaka kuvuga ngo na bya bindi uhora wibaza utekereza, ibyakunaniye, ibyo ushaka kugeraho byose, ibyo ubona biteye ubwoba imbere yawe, ibyo ubona bidashoboka mu bwenge bwawe, ibyo ngibyo bimeze gutyo, Imana ashaka kuvuga ko nabyo ibikurikiranira hafi kwibizi. Amen. Imana izi ibyacu byose, ibyo wibaza byose Imana irabizi, ibikugoye byose Imana irabizi. Imana ntuzagire ngo burya ngo ntikwitayeho, ikwitayeho, ahubwo hari isaha y'Imana. Imana yashaka kuvuga yuko rero nubwo bibwira ko abantu yenda ntacyo bagufasha mu bibazo byawe, ariko Imana yo iri hafi yawe ndetse iri muri wowe kugira ngo igufashe mu bibazo uri gucamo uyu munsi. Amen. Hari ibyo tugerageza gukora nk'imishinga tukabona birakomeye, ariko hari n'ubugingo bwacu bwabwo, hari n'ubugingo bwacu, hari ibyo turwana nabyo, hari intambara turwana nazo buri munsi mu gukiranuka kwacu, mu gukizwa kwacu. Ibyo ngibyo nabyo Imana irabizi. Ibi kugenda bikugora Imana irabizi. Ibyo wihannye ukaba ushaka kubisubiramo Imana irabizi. Ibyo udashaka kwihana nabyo Imana irabizi. Ariko Imana yiteguye kugufasha. Amen. Imana yiteguye kugufasha kugira ngo uneshe uzajye mu ijuru, kuko Imana yifuza kugira abantu bazima, abantu bavuye mu bibi, abantu bari mu byiza, abantu bari muri gahunda y'Imana. Abo ni Imana ishaka. Iyo bikugora ushaka uburyo waba umuntu ukiranuka, ushaka uburyo waba umuntu ukijijwe cyane, nabyo Imana ibibona. Effort uko ugerageza kurwana n'ibyo bintu, Imana byo irayibona. Kuko niba Imana izi n'imisatsi yawe, ntabwo yemewe kumenya ibitekerezo byawe. Amen. Uyu munsi yo sinzi ibyo Imana yagufashamo ni ibiki, ariko burya nkubwire ko Imana iri kuvuga ngo n'imisatsi yawe irayizi. Ni ukuvuga ngo ibibazo byawe, ibyifuzo byawe, gahunda zawe, intambara ufite, ibikurwanya byose, ibiguhagurukiye, ibyo byose Imana irabizi, kandi Imana ifite ubushobozi bwo guhagarika imiraba yose yabasha kukuzaho. Amen. Icyerekana ko Imana uyu munsi ishaka kutubwira ijambo riganisha aho ngaho, nuko Imana ivuga ngo nuko ntimutinye. Amen. Sinzi icyo uri gutinya muri iyi minsi, sinzi icyo guteye ubwoba ni igiki muri iyi minsi. Ubuzima bwacu ntabwo busa. Ushobora kuba uri umubyeyi ariko abana bawe baca mu byo wowe utanazi, utanabasha kubafasha yenda. Abana bawe nabo bashobora kwitegereza nk'umupapa cyangwa nk'umumama, nabo ntibashaka kumenya ibyawe byose. Yewe n'uwashakanye n'undi ushobora kutamenya ibyo udatekereza byose, kuko Imana niyo imenya imitima yacu. Ariko Imana ivuga ngo ntimutinye, nuko ntimutinye. Amen. Ijambo ry'uyu munsi ni ijambo rivuga ngo nuko ntimutinye. Sinzi icyo winjiye mu rusengero wumva utinye, ntabwo nzi icyo winjiye mu rusengero wumva kiguteye ubwoba, ntabwo nzi icyo urimo kwibaza muri iki gihe, ariko Imana irashaka kwerekana ko no mu mutima wawe yabashiye kwinjiramo, kandi ko izi ibyawe byose, n'icyo ngicyo Imana ko ikizi. Amen. Amen. Imana yiteguye gukemura ibibazo byacu. Imana ibasha kubuza umutatsi kugwa hasi mu gihe usokoza,
ni Imana ibasha no kwinjira mu bugingo bwawe no mu buzima bwawe igakemuramo ibibazo. Amen. Ngo kuko muruta ibishwi byinshi. Hepfo agakomeza ngo umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu nanjye nzamuhamiriza imbere ya Data uri mu ijuru. Guhamiriza Imana imbere y'abantu byanze bikunze si ukwigisha nk'uko ndi kwigisha, no kuza mu rusengero rw'Imana abantu bakabona ko ugiye mu rusengero gusenga, nabyo buryo ubahamiriza Imana imbere y'iki? Imbere y'abantu. Badikana kagiye batigiye gusenga. Igiye gusenga. No kuvuga ngo ubuhamije Imana utanavuze. Amen. None Imana ikavuga ngo umuntu wese uzanhamiriza imbere y'abantu nanjye nzamuhamiriza imbere ya Data uri mu ijuru. Hari ingero nyinshi zo guhamiriza Imana imbere y'abantu. Ntazi urugero rumwe ngo kuza mu rusengero abantu bakamenya ko bagiye mu rusengero, ko bagiye hahandi. Nibyerekana ko ubuhamirije Imana imbere y'abo bantu bamenya aho wagiye. Ubuhamirije Imana utanavuze. Amen. Abantu bameze batyo badaterwa isoni no kujya mu nzu y'Imana, burya baba bahamije Imana imbere y'abantu. Yesu nakavuga ngo nanjye abo ngabo nzabahamiriza imbere ya Data. Amen. Mujye muza mu nzu y'Imana mutikandagira. Mujye muza mu nzu y'Imana mushenjagira rwose muvuga muti abantu banabibone ko tugiye mu nzu y'Imana, burya muzamuhamiriza Imana imbere y'abo bantu babonye ko mugiye mu rusengero. Amen. Kandi muzamuhisemo neza. Nta kintu cyiza nko kuzumva Yesu aguhamiriza imbere y'abamarayika n'imbere ya Data wa twese n'imbere y'abantu bose bo kwisi yose bageze mu ijuru, bivuga ngo uyu nguyu kanaka ndamuhamiriza nanjye. Yagiye mu rusengero, yajyaga mu rusengero hariya y'Ibahayitsi muri iyi myaka iyi, Yesu akaguhamya imbere y'abantu mu ijuru hose, abantu bose bakabyumva. Si ikintu cyiza? Icyo gihe Yesu azafata umwanya wo kuguhamya, wo kuvuga ibyawe imbere y'ijuru ryose ryateranye. Yesu avuga ibyawe. Kuza mu nzu y'Imana gutya ntugire ngo ntibyanditswe. Hari aho byanditswe ubu ngubu ko waje mu nzu y'Imana. Amen. Nta kintu na kimwe dukora muri iyi si kitandikwa. Ari icyiza ari n'ikibi byose birandikwa. Ariko kuza mu nzu y'Imana uba wandikishije ikintu cyiza, kuko uba ukoze kimwe mu bintu bigaragaza ko wahamije Imana imbere y'abantu. Hari abantu batajya kujya mu nzu y'Imana akavuga ngo ntawazajya mu nzu y'Imana abantu batabona ko batamenya ko nsenga. Abo ngabo utandukanye nabo, kuko uravuga uti ngiye mu nzu y'Imana abantu banabimenye ko nagiye mu nzu y'Imana. Icyo gihe n'ubuhamya ubutanze imbere y'abantu ko uhamirije Imana imbere yabo kuri umuntu w'Imana, kuri umwana w'Imana. Ndatse yo kurinda mu mbere yo gusoza ahangaha cyane kuri 30 niho nshaka ko dusoreza. Ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabazwe yose. Mu yandi magambo ibyawe byose Imana irabizi. Hajya haba ikibazo tukibaza tese Imana kuki utakemuye ikibazo cyanjye uyu munsi, kuki utagikemuye ejo, kuki utatuganije ibyanjye. Ariko Imana izi ibyawe byose, 1 2 3 4 4 byose uko bikurikirana byose Imana irabizi. Nkuko izi imisatsi iri ku mutwe wawe, iyo misatsi kabibazwe mu maso y'Imana irayizi, nawe niko Imana izi ibyawe byose. Ibyo uhugiyemo, ibikubabaza, gahunda zawe, ibyo ushaka gukora mu buzima, ibiguhangayikishije muri iki gihe, mbese ibyo wumva bikomeye, ibyo uri gushaka kugeraho ukabona bigoye, ibyo ukeneyeho Imana, ibyifuzo, ibyo ushaka gutangaho ibyifuzo, cyangwa se ibyo ushaka gusengera muri iyi minsi, ibyo byose, ibyo utabira abo mubana ukaba ubitekereza, ibyo bintu byose wumva bikubereye imitwaro mu bugingo bwawe, ibyo bintu byose Imana irabizi uko bikurikirana. Amen. Uyu munsi Imana yahishuye yuko burya ikuzi n'ibyawe byose. Ntukihebe, ntukiganyire, ntugacike intege, ntukajarajaze umutima, ntukabunze imitima, ntukihebe. Cyane cyane ngo nuko ntimutinye. Uyu munsi rero ni umunsi wo gutinyuka. Ntimutinye ficha yanyu, ntimutinye imbere yanyu uko hameze, ntutinye ejo bundi ko bizameze, ntutinye uyu mwaka uri kurangira uko bimeze, ntutinye umwaka utaha uko bizameze, ntutinye imyaka izakurikiraho yose uko bimeze,
ntutinye ubuzima bwawe buri imbere uko bizaba bimeze. Ntiwibaze ngo ubunze imitima ngo ugere kure, wibaza bizagenda gute, zabigenza gute, zabifashwamo nande, ninde uzambera igisubizo. Imana kuvuga ngo ntutinye. Sinzi gahunda ufite mu buzima, ifite izanjye, nawe ufite izawe, mfite ibyo nifuza kugeraho, nawe ufite ibyo wifuza kugeraho, mfite gahunda, nawe ufite gahunda, ufite icyo ushaka kugeraho mu buzima, cyangwa se ikintu gikomeye wumva ushaka kugeraho mu buzima bwawe. Icyo ngicyo nkumbuye ko Imana ikizi. Amen, amen. Imana kuvuga ngo ntutinye. Uyu munsi utanije avuga ngo ntutinye. Yesu ashimwe. Ngo nuko ntimutinye. Ntimutinye. Ushobora kuba wabibaza, ufite ikintu wumva wibaza ubona gikomeye mu buzima bwawe, ubona mbese utari gushyikira ngo ukozeho imitwe y'intoki, ariko Yesu avuga ngo ntimutinye. Amen, amen. Imana yaje, Yesu avuga ngo ntimutinye, naje. Kuko we ntubishoboye, ariko genda bishoboye, naje. Amen, amen. N'imisatsi yawe ndayizi, Yesu yewe naje. Ndi kuvuga umwanya wa Yesu, ariko sindi Yesu. Yesu avuga ngo ndaje, ibyo bikugoye ndabizi, ndaje. Ntutinye, ntimutinye. Ntutinye ejo hazaza, ntutinye uko bizagenda ejo. Kandi mvuga ngo kuva sintinye bizaba ejo, ibyago cyangwa amahirwe. Nzi yuko byose Imana ibitegeka. Kwigarira n'iki? Nuko gusa ntimutinye. Ndagira ngo mbabwire mbere yo gusoza, ndi guhanura kandi nshingiye ku ijambo ry'Imana, ikintu wari ufite wumva gisa nk'ikikubereye umutwaro munini, ikintu wumvaga kikugoye muri iyi minsi, ikintu wumvaga giteye ubwoba mu buzima bwawe, ikintu wumvaga utabasha gukemura, utabasha kugeraho. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko ntimutinye. Amen. Ntutinye. Amen. Njye ntabwo nzi icyawe, sinzi icyo uri gukora ntigikunde muri iyi minsi, sinzi gahunda irimo gushaka kugeraho ariko ukabona ntibiri kwihuta, ntibiri gucamo, sinzi ibiri kurwana nabyo muri iyi minsi, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntimutinye. Amen, amen. Hari ibintu bibiri nshaka kuvuga. Hari ubuzima bwacu bwa buri munsi bwo kugira ibintu ushaka kugeraho mu buzima, kwiteza imbere, kuba promoted, mbese kuzamuka mu rwego kavaho warugeze ukajya mu rwego rwisumbuye. Ibyo ngibyo biriho, ibyifuzo, gahunda z'ubuzima. Ndabona benshi muri abajene iyo mutekereza mupanga, ibyo simbizi. ABC uko bikurikirana, ibyo simbizi, ariko Yesu arabizi. ABC yawe Imana irabizi. Amen. Yesu yavuze ngo ntimutinye. Amen, amen. Ntimutinye. Iri jambo ni ijambo ryo kubuhanuzi. Yesu ari kuvuga ngo mwebwe mwaje mu nzu y'Imana, mwebwe mukumva ijambo ry'Imana, guhera uyu munsi ibyajyaga bibatinyisha bikuweho. Ntimutinye. Amen, amen. Ntimwongere gutinya, kuko n'imisatsi yanyu ndayizi. Niba nzi imisatsi yanyu, ubwo numva ntazi ibyo mutekereza, imishinga mufite numva ntayizi. Yesu ari kuvuga ngo ntimutinye, kuko byose abizi. Mu buryo bw'ubugingo dushaka gukiranuka twese, dushaka gukizwa, dushaka kuva mu byaha, dushaka kwihana cyangwa se tukanihana, ariko intambara zose tunyuramo mu buryo bw'umwuka. Yesu ari kuvuga ngo ntimutinye. Amen. Kuko Yesu yiteguye kugufasha. Icyangwa ni ukugira ubushake bwo kugira ngo Yesu umwemerere agutunganye. Amen. Yesu yiteguye gutunganya ubugingo bwa buri wese muri twebwe, aho waba ugeze aho ariho hose. Icyo nkunda Imana rero ni iki ngiki: aho waba ugeze hose mu buryo bw'umwuka, aho Imana gusangiye hose, ntabwo izukuri ibyatambutse aho guhita igufashiriza aho ngaho noneho wakomeza urugendo mu nzira nziza ijya mu ijuru. Amen. Ni ukuvuga ngo sinzi aho wari ugeze, yenda abihanye, abakihana, hari n'abateganya kuzihana, ariko uyu munsi ndagira ngo dusabe Yesu nk'uko avuga ngo twe gutinya, reka tutinye tumubwire ibyacu. Amen. Tumubwire ibyacu, ibyo atugaya bikurwaho mu izina rya Yesu. Habeho kwihana, habeho kuvanaho ibintu byose byatubuza gusabana n'Imana. Ahasigaye imishinga yacu, ijambo ry'Imana rivuga ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana, ngo nabwo ibindi byose bizagira gute? Bizabongererwa. Mubanze mushake ubwami bw'Imana, tubanze twegera Imana, mureke twegera Imana, twereke Imana ibyacu. Kugira ngo muhaguruke ababishaka
mwe gutinya Yesu ni umunyembabazi, mwe gutinya Yesu ni Imana y'imbabazi, mwe gutinya Yesu yaje hano, mwe gutinya, mwe kumutinya. Ubu ngubu turegera Imana nta kibazo. Imana yaduhamagara mu rukundo rwayo kavuga ati muze ntimutinye, ibikwinginga ntimutinye. Nta mpamvu yo gutinya Yesu kuko yavuze ngo ntimutinye. Noneho tumubwire ibyacu rero, noneho tuba tumwereka ubugingo bwacu, abanza tweze adutunganye, ibyo tugaya byose bikurwaho. Rero babwire hari nimwe bwize kubaza umupasiteri mbese ngo gusengera hari muri diatoro ngo bakunda kwihana. Ndati ibintu by'Imana iyo hataje bwo kwihana biba byapfuye, kuko nta wihana inshuro imwe ngo wumve ko wihana inshuro imwe, ngo wumve ko, kuko ushobora kwihana uyu munsi ejo hakaza ikindi nacyo ugomba kukihana. Ubuzima bwacu bwa Kristo ni ubuzima bwo kwihana, bwo kuvuga uti Mana koko nigeze kwihana ariko mbonye n'ikintu n'iki nacyo ndakihana, cyangwa se nigeze kwihana none nagisubiyemo, Mana nacyo banagongera no imbabazi. Imana yacu ni imbabazi. Amen. Kandi iyo Satani abonye umuntu aciye bugufi nk'uko, nubwo muhagaze uri imbere mu buryo bw'umwuka mwaciye bugufi, iyo unaciye bugufi gutya niho abanesheje. Amen. Kunesha mu bintu by'Imana ni ukwemera ukamanuka ugaca bugufi ukihana, burya ni ubunesheje. Naho iyo ushatse kwerekana kuri igitangaza mu bintu by'umwuka, mbese utakwihana burya uba watsindwa ahubwo icyo gihe. Ariko iyo uciye bugufi ukavuga uti Mana hari n'ikindi nibutse nacyo ndagira ngo umbabarire, hari ukuntu ndimo kumva bitameze neza, mpimbabazi, ukamanuka. Iyo umanutse gutya ukamanuka gutya, Imana imbabazi burya ubunesheje. Amen. Noneho kandi Imana yacu ntabwo ari Imana yo kubarira ibyaha gusa, ni Imana yo kwinjira no mu buzima bwacu ikadukemura ibibazo. Mureke dusabe Imana iduha imbabazi ku byaha byacu bikurwaho mu izina rya Yesu. Muri aka kanya ibyaha byose bikurwaho mu izina rya Yesu. Hanyuma kandi Imana nk'uko Imana izi imisatsi yacu, Imana nanone ndayisabye muri aka kanya mu izina rya Yesu, kugira ngo nk'uko Imana izi imisatsi yawe imenye n'ibyifuzo byawe ibyinjiremo, ikubere igisubizo ku cyifuzo icyo ari cyo cyose. Amen. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, ubwoko bwawe batsindwe n'ijambo ryawe, bahishuriye yuko n'imisatsi yabo uyizi, bityo bamenya yuko n'ibyawe byose ubizi. Ariko baje guca bugufi kugira ngo bagusabe imbabazi. Mwami Yesu, aho bakoresheje hose muri aka kanya ibyaha byose bikurwaho mu izina rya Yesu. Amaraso yawe Yesu aze avana n'ibyaha byose ku bantu bose bihanye, buri wese aboneka ari mushyashya, buri wese aboneka anesheje, kandi buri wese umuganirize umwerekera yuko anesheje. Mwami ndasaba kugira ngo buri wese ushyiramo ijwi ryawe muri we, yumve yuko kuba yihaniye, kuba hari ibyo aretse, ko muri aka kanya anesheje, kandi abyishimire, abinezererwe ko anesheje. Hanyuma kandi Mwami wacu, nk'uko natwe twabisabye mu ijambo ryawe, nk'uko uzi imisatsi yacu n'ibyifuzo byacu urabizi, ndasabye kugira ngo umuntu wese waje aha ngaha winjire mu bugingo bwe, urebe ibyifuzo byose nk'uko abifite, ugende umubera igisubizo ku cyifuzo icyo ari cyo cyose. Mwami, uko umuntu yaje aha ngaha agukeneye Mwami, asohoke n'ukuri akubonye, abonye ibisubizo biva kuri wowe, kuri Imana y'ibisubizo. Tugushimira ko byumvise kandi kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha. Murakoze.